reka rero mbasuhuze mwese mukomeje kubana natwe mwese mukomeje gukurikira Impinga TV aho muri mu mpande zitandukanye cyane zisi njye kuba ikaze rero ko tugiye kubana mu kiganiro tugiye kugirana n'umuhanzi amaze iminsi pe mu bikorwa bya gospel yakora indirimbo zitandukanye rimwe na rimwe akanacumbika akongera akagaruka araza kutubwira imbogamizi yagiye ahura nazo turaza kubigarukaho mu buhamya tugiye kugirana nawe mu kiganiro tumeze kugirana nawe hanyuma ariko ntabwo tumeze guti ku bihangano bye cyane cyangwa se muri kariyeri y'ubuhanzi ahubwo turaza kuvuga ku buhamya bwe burebure bufite icyo bwafasha ababwumva bufite icyo bwamarira abazabukurikira reka rero ntagutindiye ngusabe kugira ngo ubanze ukore subscribe niba utarabikora hanyuma kugira ngo tujye tubana ibihe byose tujye tubana mu gihe cyose dushyizeho video hanyuma ariko rero ntabatindiye unakire kuri kamera zacu hanyuma atangire aririmbaho nkuko ari umuhanzi hanyuma tuze kugirana ikiganiro cye agakubamya bye Adonai ndaje zanyu umutima wanjye n'igitambo cy'ishimwe wakire Adonai ndaje zanyu umutima wanjye n'igitambo cy'ishimwe wakire Yes. Job batatu. Tugwaye ikaze. Ariko buriya mu cyaro ntibakwita Yobu. Aya. Reka. Bakwita Yobu. Kuba kibashyiraho A. Arumva Yobu ni ibikomama. Yobu mu Kinyarwanda. Yes, turi mu bihe bitoroheye abahanzi. Ni ukuvuga ngo bo baracyari muri lockdown baracyakorera ibikorwa byabo mu rugo wowe bimeze gute kuri wowe urabona abahanzi cyangwa abakora muziki nawe twafashwe kunda mwafashwe kunda nicyo cyaduhahiraga abahanzi bafashwe kunda benshi byadukoze Yes. Mwebwe yes byatuzeho impakiti nyine mbi bamwe ushobora kuvuga ngo baramushonje inzara yabishe ku buryo umudugudu ashobora kubafasha wowe se bimeze gute umudugudu yarahasuye umudugudu yakugezeho kawunga yakugezeho nta kibazo wagize abona akayubi kameze neza nawe kayubi kariyongere kubera ku murugo nyine na kawunga irimo Yes, hanyuma karagaciyemo nkuko muri kubona turi kumwe na Job batatu n'umuhanzi amaze iminsi kuko njyewe ntabwo ndumva adaciye si munsi y'imyaka ine tumenyanye numva 2017 twarakoranye 2018 ariko hari umuntu ukubonye bwa mbere muri make ya Job ni nde Je ne sais pas si tu es un homme. Tu es un homme.
biza kugenda gute uraza kutubwira ubuzima nyine bwara ukakaje uburyo umwijima gusanga nyine nawe ugasanga wabirabuye wirabuye aha amazi utayahe Imana ishimwe ko wabaye inzu buriya nanjye bizaza ntabwo nshaka kuba inzobe kuko hari ukuntu abahungu b'inzobe ngo bitajye biba byiza Yes, What are your music, Jari? One of them was she, the Korean boy, and she got out Yesu ndagushima kubw'urukundo rwawe wankunze wanyitangiye ku musaraba none ndwawe namwe ushime iteka Wow, yitwaga gute? Ndagushima. Yes, hanyuma Job muri story nzi cyangwa se numvise utanyibwire wowe. Nibwo wenda ugiye kuyimbwira ariko hari ukuntu nyiziho. Kuki witwa batatu? Ni amateka maremare. Kuki witwa batatu? Impamvu byaturutse mu kuvuka kwanjye. Hadi ryari buriya? Nabaye nka bashiki bacu se wanze kuyivuga tariki ya 25 z'ukwa cyenda muri za 90 na aha ubwo wiganye wa muhungu hari uko muhungu njya mbona ubikora gutya yego ubwo kirabantu bita Kongo ubu baracyitwa Kongo yego ariko gace kitwa Munyakiri uri Bukavu ariko abantu babyumve ko utari umukongomani wavukiyeyo kubera amateka y'igihugu yego yego sinasabye kuvuka mu mpanga ariko nisanze navutse mu mpanga y'abatatu buriya nazo zitaziba impanga ntarindi zina mfite ni impanga ni triplets za kwisanga mvutse mu mpanga y'abatatu ariko kubw'amateka n'igihe twari tumaze babiri baje gutaha bari bafite igihe kingana iki bari bafite amezi 9 bose bagiye bombi bagiye bafite amezi barushanyije icyumweru kimwe mu mfatwa napfuye kwa kabiri ubwo ndafite icyumweru ubwo nawe nibyubwirwa bien si ntiwabashye ntabwo wagiye kubaherekeza kubera iki aha bivuze gutyo byanze bikunze urumva icyabishye cyaba nawe cyari iki kuriho akurebye ku mateka mfite impanga icyo gihe nari muto sinari mpari ngo bimenye neza nawe ni amakuru nagiye mpabwa yuko hari igihe kigeze kugera tumaze kuvuka haza abahanuzi bambwira mu rugo bati muhungishe abana umugenzi arabafite arashaka kubica ariko kwa kwizera kw'ababyeyi no gukizwa akavuga ati yabampaye neza bisize n'ibishaka mugihe utabishaka bazabaho babiri baje gutaha rero uwabagenzaga yari umurozi icyo gihe twari muri Kongo mu gihugu nizera ko harimo mu by'uburozi cyane bitewe n'agace twatumye icyo gihe babiri baje kuboka barapfa usibye ko nanjye ntasigayemo muri Kongo bwa kuko ni igihe wabaje kurwara ni naho n'izina yobo ryaturutse amanyine yaje kugera mu gihugu mbona yobo wenda umuntu udukurikiye yahita agira amatsiko kuki se numva ni babiri baragiye we arokotse ate ikibishe n'uburozi babo bahaye wowe urihe abandi barozwe urihe twese twari hamwe iyo abantu b'impinja bari hamwe mu rugo bagomba kuba bari hamwe uwabwira uwabashatse nanjye ntabwo yasize kuko nanjye ngerageze impakite ahubwo n'igihe wabanjirije ninjye wari mfemereye ko bambwira ko ngenda napfuye ariko tubyite ngo ni ukuzuka cyangwa ni ukuba buzumuka
bakongera bakabona uteye umutima na none ariko ninjye wari wabonje wapfuye urazuka nisanga nararwaye n'ibintu by'ibishute ku mubiri byabo niyo yarwaye ku buryo nasigaranye kano mpaka n'inkovu yongere ku mubiri wose niko kasigaye kameramani agakurure urumva biba ngombwa ko banyitirira Yobu ubuzima naciye ni ukuvuga ngo Yobu umuntu turi uko twumva byumve neza Yobu ni izina ryaje nyuma Yobu ni izina ryaje nyuma ni ukuvuga ngo mbere wari ufite andi mazina ayahe Meshaki, Saduraka na Abedenego yari abatwatse turi batatu haza Meshaki, Saduraka na Abedenego ni ukuvuga wari witwaga wari Saduraka aha ari Saduraka rwose abandi baragiye urasigaye wari urwaye iki wowe icyo gihe nibyo byabishyute nyine biza umubiri wose wose ku buryo wibirindaga kumuraho ko wahoraga w'amatuka uburyo wambwira ngo baguteruraga gute cyari ikibazo ko ahantu nari ryamye waryamye igihe kirekire ku buryo uruhu bwo mu mugongo waryamishaga umugongo gusa nta guhindukira nta kintu ari gatoya umpindukiza n'ubu ariko nibwo akanshira akangana gutya kugukarabya kumwarabya ndi gatoya amashyira yewe byumvise nyine numva ari ya birumvikana bambwira ko urugo rwasigaye kuri tugite matora z'iki gihe ariko mu mwaka ngo nta mpamvu iri sinahabereka ariko nta mpamvu iri nisanga nitwa gutyo ni ukuvuga ngo wowe ubaye mwaraba kangahe mwaraba mwari muje muri batatu mwaraba kangahe iwanyu muri bangahe mwebwe mwari urubyaro rwa gatandatu nyuma yanjye haje kuza abandi ariko hari abandi bavutse iwanyu b'impanga nka babiri yari kubanziriza njyewe nubwo yavuyemo ariko babiri hari abandi hari abandi muza mwikubye urarokotse muri babiri bandi bavandimwe baragiye urakuze birarekeye wenda bashakaga kuba kuraho mwese byararekeye noneho ukuru ufite amahoro bimeze bite arakomeje nisanga niba ukora ibintu nanjye ntatekereza ko nakora nk'umwana ko byanitiye ubwoba ku rundi ruhande ibyo byasabaga ababyeyi kunkubita inshuro zishoboka zose ku munsi nk'ibiki urumva kugira ngo udufashe kumva mva abana barakosa barakubagana bakubaganya mu buryo budasanzwe umuntu umaje kuri watsapu yanjye ati ni iki wakoze umva urasibye kandi naribye icyo rero ndabona rero bwari ubujura wahita kugatwara ataganwara ku buryo byasabaga ababyeyi kumpana mu buryo bari bashoboye impano yabo zari gukunda urumva icyo gihe uyu nakoraga n'ubusambo n'ibindi bujura bwo mu rugo no kudepurasa gukora mu nkono kari gatoya ko ngo karaciriritse batetse inyama ye isukari wapi na tuvuge nk'urugero duhe nk'ingero nk'eshatu kugira ngo umuntu yumve ukayirigata baba batetse inyama ukajya kuzirya urumva nari narazivuje umva nazivuyeho kabisa agafaranga bashyira hariya rimwe rimwe ibitenge bya mama yaguze ukabigurisha ko nari nturanye n'ikivu hari aho twita ngodike abantu batwumve neza aho bafite nk'imyaka ingana ari muri cumi n'umwe n'ibiri imyaka cumi n'umwe cumi n'ibiri uzi kwiba igitenge cya mama ukajya kukigurisha n'igiciro ko mu gihe yacuruzaga ibitenge ubona ko ntigurisha bakaba make bajya mu mandazi imyenda y'abavandimwe inkweto z'abavandimwe abandi bose n'abakoragaho shuwa niyo yari itegeko yanjye ariko nawe utumva utazi utasobanura ngo ni mama niwe wibaga cyane mama niwe nibaga nawe cyane papa ntabwo yigeze umwiba papa keretse ari ukundi kugira ngo ijishe
nyure dosi ariko mwanyo ari nyare mitayo cyane aho hari mu rugo kwishuri ho kwishuri naho mwanawe tonda utavuga ntiwibaga sinanakoraga n'ikintu cy'abantu sinaravugaga no muri karitsi sibye mu rugo gusa abandi bazima mu rugo se ko basengaga ntago wenda umuhanuzi ariyo gusengana ngo babyerekane wenda ko hari izindi mbaraga z'umwijima zabaga zibigutera keretse niba byarakozwe mu buryo ntazi gusa hari n'igihe banyicazaga bakansengera bagapfukamaga basenga ngo byari ibanga ryabo n'ubuhanuzi bahawe ariko nta nibyo nitagamo ko najyaga mu rusengero kujijisha batangira kubwiriza ijambo asohoka nkajya mu mafilime cyangwa nkajya kuzerera cyangwa nkajya kwiba nsubiraho mama yabitse nkaba mpazi neza nubwo yabitse ntabizi niba ari ku gitenge yakenyereyeho yafungiyeho udufaranga nkamenya igitenge yashyizeho icyo ari cyo akaba ari byo njya gufungura niba ari ku musego nkamenya ati yashyize ku musego byaje guhagarara ari ku myaka ingahe cyangwa n'ubu ngubu ujya ucibwa ntoya byarangiye birangiye ku buryo naje kumenya amakuru y'uwanduga vuba ariwe byarangiye apfuye maze gupfa nanjye nabaye muzima yego ko ari ku myaka ingahe icyo gihe nari imyaka cumi n'itatu mvuye noneho ku muhanda wabaye uvuze ngo wagiye ku muhanda wabaye mayibobo mayibobo cyangwa marine ni mu marine wabaye mayibobo wagiye ku muhanda ufite mama na papa byatewe kugira ngo none uve ujye ku muhanda kugukubita umubyeyi yahoraga nk'ibita akavuga ati se imana ntahinduka biti nanjye nabibona nkabibona hano ni ku muhanda w'ikamembe ikamembe mu mujyi none ubaye mayibobo none se noneho urumva wari ufite ka kageso ko kwiba mama ntibyahise noneho ntabwo kigeze kinyobaho ntibigeze noneho nahise njya kwishakira nkajya nikorera imizigo y'abantu nareba nkawe nta kwiba abandi bantu oya nareba nk'umuntu ukeneye umusaga nkamutwaza akambaye makumyabiri icyo gihe yari afatika ndabyibuka sandwich yaguraga makumyabiri ukituriza nimba nanjye mbyibuka mu myaka cumi n'itatu cyangwa se ku nzenda kurutaho gakeya ubuzima nkamenyera ubwo ariko sinibe nashaka kwiba natagetinga mu mahanga niyo nafataga n'ubundi asubiraga mu rugo kuko nawe urumva nahavuye nta bintu ari njye wijyanye ishuri warivuyemo nturi kwiga nabaye ku muhanda niga ahishyo wararaga muri nani wararaga mu madushe y'abantu bacunga wananiwe gukinga inifomu nagiraga inifomu imwe nayimesaga ku mugezi nayanikaho ngaho nkaba ni mu mazi nabona itangiye kumuka nkambara nkajya ku ishuri cyangwa njya mu tundi tuntu twishakisha ku muhanda yesi ni kwa ngo ni ya mashashi y'umweru n'ubururu n'inzira oke ariho karindari ndayabona manini na tuba tugiye bagenda ukaturangura nka sikirete tubombo ntabwo yuzuye ducuruzaho wabaga ubizi se kuri iyi nyungu ariko ni ukuvuga byanze bikunze ukajya kwishyura minerivare se byari bimeze gutya ntabwo icyo gihe ibintu byo kwiga ntabwo byari amafaranga ntabwo yari akenewe cyane ntabwo yari akenewe dukatamo neza mu byo kwiyogoshesha tukuramo dukari wacuruzaga ryari noneho ishuri uri bujya kwishyura ikigoroba urumva n'imyaka kabiri imyaka kabiri ariko hari n'igihe nakarutaga ishuri cyangwa nkiga rimwe navugana n'umuyobozi w'ikigo nkamubwira ngo ntabwo nzira abantu bari kwifatanya ngo ntabwo ukuri asohoka nkigendera cyangwa se najya nkasiba ngo ntibicuruze cyangwa nkiga rimwe maze asura hejuru yari saa sita cyangwa igitondo cyangwa agikora gutyo acuruza nijoro kuko nijoro niba hari isoko nini amanywa nangaga ko ndibuhure na papa mu muhanda cyangwa mama waje gusubira mu rugo hari ryari wari ufite imyaka ingahe umaze imyaka ingahe ku muhanda
Atuko kari mu myaka 13. Ari bimeze n'umwitatu. Wamaze ku kuri street. Aza n'ubwo bizimo bizirebizi. Naje musubira ku ngo ari ko ngiye muri Rwanda. Mhm. Ubona wenda deka tutaza kunchika. Ngifatirane. Ntangaruka iyo myaka 3 utari kumwe n'ababyeyi navuga ngo wirira uri independent ntangaruka ubona bikugiraho uyu munsi n'ubera cyangwa ehe kuba narabonye affection ngiye nige nakayibonye ari mu mafiti bamana bamanishimana urumva nabonye affection nabonye kwitangaho kubwira neza twabonaga rwose bari kunshinja icyaha ntibitumugira umushiha wenda ingaruka ni nk'izihe saa ingaruka ni uko mubona nyine ibyatekerezo biba byinshi ugasanga urizengukaho ibisanzwe ku bantu ukavuga ati se nk'uyu mwemukiye nk'uko namwemukiye bamwe bawe ukumva nyine ushaka kuba ubuzima bwawe wenyine gusa ariko wenda dusubira inyuma ho gatoya byumvikane ntabwo nta muntu wigeze ugirira nabi uri kuri street ngo hari nk'abaterana imisumari abakebana ibana abantu wowe ubuzima bukakaye wari ufite se ba friends bawe bari kuri street nawe wabaga wikoca ndavuga ngo ku muhanda nta bana bo ku muhanda mwari inshuti ntibigeze bona gushyira mu birigara ngo bakwakire ntabwo wanyegeraga kuko nahoraga ngaragara nk'umuntu ufite amahanga kubera iki kubera ushaka kwibana n'ubuzima natekerezaga nabwiye nigeze kujya maze kwiba njyana n'umwana wamwe mu mabuye ngeze iwabo mu rugo bari kumukubita ngira ikibazo nabaye se undi mwana we yazabiba nko guca agakubitwa gutya byabize bite abera reka ndinde abandi mbereka ko mfite umujinya ariko atari undi mushya nubwo uri kubarinda kugira ngo batazabona n'ikibazo runaka nubwo twese twari ku muhanda ariko njye sina ntabwo umwanya nawe utinze ndaramumanika mu bigori ariko najyaga gushaka udukoni cyangwa ibaraza mu rugo bakabyuka bahansanga byari hatari byari hatari hanyuma rero uvuye ku muhanda ugarutse mu rugo ugiye kujya muri segonderi ubuzima bwawe bwa segonderi noneho utangiye kugira inshuti utangiye kugira abantu mu bana ubuzima butangiye guhinduka ni ryari noneho wafungutse urumva uwo ni umuntu ni ukumva ngo wakagombye kuba wararirimbye hip hop ukaririmba injyana y'umujinya ukaririmba sekira bije gute kugira ngo noneho winjire muri church utangire kumva wareba indirimbo zahembye imana ubuzima bwanjye bw'ishuri none nagiyeyo mfite ikintu cyitwa umujinya kugaragara isura irakaye namuntu nifuza kuba twagira ubusabane nta busabane ubusabane nta busabane nisabana gusa nshobora kuba ubuzima bwanjye nyine bwanjye gusa ku ishuri nta nshuti nawe agafite umushiha reka tugende gutyo ubuzima bw'ishuri rero ntabwo nigeze nifuza inshuti nakundaga kuba nagira ubuzima bwanjye nyine nawe nkisanga ndashaka kuba nakita ku muntu ucuranga piyano kuko nagiye muri serivisi ntazi ibintu byo gucuranga rwose nisanze nifuza kubona ntakumva gusa ucuranga nkajya kumuruka mu rusengero mbere yo gucuranga haba namwigira namwifuza ko yanyigisha cyangwa yambaye n'inshuti mu nshuti zose nifuza nisanga kubaho ufite inshuti biraza ku ngofero reka ubuzima bwanjye buhari imana nubwo nabyo nakunda kubyitaho cyane nubwo bari pasiteri n'icyo gihe yari akiri pasiteri nza kwisanga muri segonderi mu wa gatatu ndavuga ni mpamvu nushoboza ntatsinda ikizamini cya leta nzakuririmbira ishimwe ubuzima bwanjye bwose ngira kwandika indirimbo ngo nabyanditse muri karine ariko kandi naje kuyibungura bibiri na cumi na gatanu nibwo wayibungura icyo cyari muri za bibiri na gatandatu ngo muri kandi nsanga ko ntacyo cyane nipfa gutakaza nisanga naranditse igihumbi bibiri muri icyo gihe nibuka ko isezerano kandi ubu by'isezerano ni cyo nabonye papa n'umuvugabutumwa ni pasitori
kanada biri kirenge muki hazajya bwiriza mu kibiriza nande biri usangone benshi babona amahoro kuko nange nabigiye ngo nshaka kubona amahoro nshaka kubona atanga ubutumwa nshaka kubona abo uko nakomeza abandi bantu ubuzima naciyemo bugoye ubuzima waciyemo bugoye kandi koko abakomeje gukurikira ikiganiro turi kugirana icya mbere kuba uvutse mu bana abavandimwe bakagenda nyuma uterejwe ibintu nawe utazi ibintu biri kugukoreramo ukoze amakosa urayahaniye mu buryo bukomeye bitumye uva mu rugo ugiye ku muhanda n'ibintu bitari byoroshye hanyuma rero utangiye umuziki 2015 gato yakuriye umuziki ho wakiriwe neza ubutumwa washakaga gutanga abantu barabwakiriye nk'uko wabishakaga bimeze bite byo bihagaze gute nanjye gusanga ari kintu ari indi paji y'ubuzima afunguye nayo yari ifite ayo mateka ariko icyo gihombo dusubireho gato wenda urahita ubikomerezaho kuko wari umaze kubona inshuti wari umaze gufungura umutima byibuze wabana n'abantu nta kibazo yanumva ari abantu b'abantu bariye nigeze kugeraho nkajya nishimye wishe abantu ariko icyo gihe ku ishuri kuri segonde nibwo atangiye kubona ugeze mu wa kane ariko uwa gatatu wese wari umunuke nubanga wari umuntu kabisa ariko ugeze mu mwaka wa kane bitangira kuza utangira kugira ari maze kumenya ubuzima bwo mu kigo indani noneho ntangira kuba ubuzima bwo hanze y'ikigo niga ntawe abavandimwe nubwo gato niyo nayisubiyemo abavandimwe bandi mu bakuru bawe bo byari bimeze gute wabaga kuri street ni wowe wenyine uri kuri street ntawe ugusanga ngo bakusange bakubwira bati garuka mu rugo bose ni nkaho bari bamaze nko kubyakira ko nananiranye umwana wananiranye ni uko nta bundi buzima bwo bari barabyakiriye bati kiracyana ni ikirara nyine ni ikirara cyacu twamufasha twaramuhamuye biranga turamubwiriza biranga hari umugani w'ikinyarwanda uvuga ngo umwana wanzwe niwe ukura umwana uciye mu buzima mu buryo runaka aratandukana n'abandi hari itandukaniro kugeza ubu ngubu uyu munsi ufite hagati na wenda diferensi n'abavandimwe bawe kuko bose tutabana ntabwo tubana ko usanga nibana ubuzima bwanjye njyenyine mba mu nzu ya njyenyine bari ukwabo bose navuga ngo kuko hari n'abari hanze sinabona ko ari icyo ngenda kubarusha gusa n'ubundi cyaguhaye cyangwa nubwo ntarakimenya ndacyagishaka ariko buriya kirahari yose buriya kirahari ngaruka rero tugaruke ku muziki wawe winjiye muri muzike ugiye kwakirwa ukeneye ko abantu insengero abantu rusange bumva ibihangano byawe bakubwire bati job ibihangano byawe reka twinjire muri ino sosiyete tubwire ati ni iyindi paji iyi paji yo byari bimeze gute iyi paji ni ahantu ndende tuzayigarukaho cyane iyi paji irabamenye ko nabikoze nagiye kuvuga ubutumwa numvaga ari ikintu kinini ntuhamagare kuko nisanga nubwo ni mu rusengero ntabwo gucuranga nkora kuza mu rushe ariko reka ntange ubutumwa hari mu byo babwira mu rusengero bigere n'ahandi hanze abantu ibyo ari byo bose kuko harimo abandi kuko bagiye hanze bakora ibintu bari bazanikiye uko ari ivuga gutuma nkora indirimbo ya mbere ndaceceka rimwe najya niyumvira ko hari igihe ukorera muri studio runaka ugasanga porodiyo ivuyemo ntabwo yajya ku mirimo yaguhenze ugasanga urayigumanye niba yikemuye kwa kudaburati reka tugukomeza nk'uko gusa ukumva ko ibicika byacitse nibwiraga ko nzaza bivuga butumwa bakandikira tugakomeza na bene data ariko nsanga nyasaba ibindi ibindi biki nsaba ibindi umuyobozi wo kuyobora cyangwa umujyanama wako rero cyo kubona abanyabuzima batagira inshuti nta mujyanama wako nta muntu ukubwira ati n'amapisesheni abantu bakubwira bati wakoze neza jobu inshuti zawe ni bakeya niba babandi n'ubundi ushobora kuba ntushaka
kuri imbere ugasanga nubwo n'inama baguha wari wazibwiye cyangwa baranatinya no kuziguha baranatinya kuzikubwira bitewe n'uko bakubona bumva ibyo wakoze bihagije yego rero nabona ibyo wabonye niba ari ibyo nakoze bishoboka ugahora n'ibindi muri icyo kigare sinamenya ko ugomba kumenyana n'abavandimwe bandi imbere kugira ngo ubashe kumenya uko babikora nabona agerageje kuyegera ntabasha kuvuga amazina bakaguca amazi ntabwo bumvaga ko ari cyo gihe barabikubwira gasobanubwira ariko uburyo banyerekaga ko ukabona aragusunika umuntu aguhaye gahunda yenda ntaze cyangwa akaza akerewe cyangwa ntanaze kandi bateguye ikofi akagusunikira gahunda ubona nyine uba unashaka kureba hari umuntu ushobora kuba komenti ku kintu wakoze ari kuba yatekereje umwanya wataye kabura ati rero byose ngo yataye umwana reka rero kuruca intege mubwire gusa mukuraje nyamara hari ibindi bintu abitse by'ibanga atashobora ugasanga ibyo nabyo ni ikibazo kuba wabimenya iyo bamenye kwisanzura bakubwire ko ugomba gutwara amafaranga ugasanga ni ikibazo gusa wagiye ukora ibitaramo ndumva ibyo nzi ni nka bitatu ariko bibiri byari navuga ngo byari binini byitabiriwe n'abantu benshi ugatumira abandi bahanzi bagenzi bawe sinzi nimba ari njyewe wabibonye gutyo cyangwa se njyewe ntarabikurikiranye cyane urahita umusohoraho ariko ntabwo ukunda kwitabira ibitaramo bya bagenzi bawe nk'uko nawe bahamagana mu bitaramo byawe byo byatewe ni kubyitabira ndabyitabira nk'umugenzi ariko ndavuga nk'umuhanzi noneho baguhamagaye tukakunda ku mafishe ni ukubera iki ufitanye ikibazo nta kibazo afitanye nabo ahubwo birashoboka ko ari bwa bushobozi ibihangano wenda ntibirakomera ubushobozi ni birashoboka ko ari bwa bushobozi batarangwamo ko ntange ngiye gutumira umuntu ngo afite eyida uwo ushobora kuba nafasha n'uwo ushaka ko afasha nanjye aha ibyo ni ibintu bibiri uba ugomba kugendera mu gihe nzamuha interinete mo hagati ushaka umuntu umufasha ushaka n'umuntu umufasha byibuze nanjye ukeneye gufashwa na wa wundi umufasha na we afashirizweho ushobora gusanga ntabwo urambona n'ubushobozi bwo kuba yanyomera ngo ngiye gukora ariko ntabizi neza igihe kizagera bibi hanyuma ni izihe mbogamizi zikomeye cyane wavuga wahuye nazo muri iyi kariyeri yo kuririmba ibintu mu by'ukuri iyo udafite ubushobozi bufatika ntabwo ari mvuga gutuma birakuvuna cyane ndabona uburyo bw'amafaranga ariko ibyo tubishyize hasi uburyo umuntu yagufasha kuba yagufasha gutekereza ushobora kwandika indirimbo ukandika amagambo runaka ugasanga hari ntakwiriyemo ukaba wasaba ko hari umuntu ukugira inama kuri icyo kintu benshi tubita ba manaje ariko yaba n'umujyanama wa hafi uyu niyo mbogamizi ngiye ariko ya mbere iby'ubushobozi ngerageza gukora uko ushoboye ntakomeza amakuru ariko icyo kintu nicyo kintu cyose cyane hanyuma amasapoti si ubundi kuvuga ngo ugihangana cyane kigere ku rwego runaka ukeneye iki n'iki icyo mpagenyeye ni umujyanama wawe ubwo bushobozi amafaranga n'abo bantu bari kubona muri icyo gihe ibyo bamakuru ufite ni uko akazi kawe ka buri munsi ni muziki hari insengero zibafasha zikabahimba abacuranzi n'abagenzi bawe bakagufasha jobu uri mu bahanzi mu bacuranzi bahembwa n'urusengero aya ubu ntabwo mpembwe ariko ntiyabyigeze ntareka reka nabaye mbikore nk'impano nahawe si uko bakwambuye wenda ntabwo nabyita kwamburwa ariko urabigenekereza kugira ngo ubyite akazina nta zina nkita iyo bataguha amafaranga yawe kandi wari uyagenewe se byitwa iki bazayaguha se ntabwo bayanga aha ntarayakwambuye rero reka tubyite gutyo bari kwamburwa ariko abacuranzi baramburwa reka tubifate gutyo kubamburwa yisanyi wa jo tuzagirana ikindi kiganiro uko byagenda kose hari izindi mbogamizi cyangwa se izindi nama watanga ku bahanzi ariko reka tuvuge muri iki gihe
urabona nyuma ya covid bizagenda gute kubahanza ubuzima bwabo cyose cyo bizaba bimeze nko kongera gutangira umushya ariko ikiza gihari nuko ari itafari ry'itangiriro bashizeho kandi kuba barashyizeho itafari ritangira bazakomeza kuri iyo ngiyo bazabasaba gusubira mu cyaro nukumva bakakumenya ni baje bagakora mu cyaro ubutumwa bugakomeza ubutumwa bwawe noneho dusoza inama nabatanga ubuzima bwose naciyemo bwaba bwiza cyangwa bwaba bubi ushobora kuba waraciyemo bwiza cyangwa waraciyemo bubi kurusha ariko icyo nakubwira wowe nkurikiye cyangwa nkurikiye Impinga TV ni uko utagomba gucika intege ni ubuzima ugomba gucamo ntabwo ugomba kubukwepera ni ubuzima ugomba gucamo rero noneho ntabwo ushobora kubona bikomeye ariko ejo bizaba bimeze neza nanjye mfite ibyiringiro yuko muri Kristo Yesu byose bishoboka ma wizere niba utaranakizwa ukizwe wakire Yesu Kristo mwana w'umukiza w'ubugingo bwawe ibintu byose bizamera neza n'ubugingo buhoraho bwiyunguko bwongererwe imana iragukunda ndabashimiye murakoze